Oya, ntabya. Ubwo washyize ni sawa. Wari muri nta muntu uzi indirimbo, nta muntu uzi indirimbo. Oya, ntabya, oya, ntabya byazananya. Oya, ntabya, oya, ntabya. Ndasaze byazana. Oya, ntabya, oya, ntabya, oya, ntabya. Oh, oya, ntabya. Nawe uratumana. Oya, ntabya. Nyine hasi. Indirimbo yacu mushaka. Byatewe n'ahantu. Oya, ntabya, oya, ntabya. Iyo video Uvuga ngo kugira ngo ibya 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 Yesu ariko. Ibya Yesu. Hello guys, tubasuje aho muherereye hose. Ngiye basuzanye ku zuba bya nkuko mubimenyereye. Tuba tuzanye vibe, vibe and vibe nyinshi cyane. Uyu munsi rero tugiye guhurira kuri TV yitwa X Motion TV. Ntabwo ndi njyenyine, ndi kumwe n'umukobwa aha ngaha ubanza. Reka tangira twibwira arakoze. Byanasaze. Vanemo burage byari byo. Ah, natangire. Kamera rero, action. Ngaho twibwira nubwo tuvuge ngo ntabwo wasaze, Ngaho wumva ubwo si ubwo. Ariko wasaze. Wapi? Ngaho sara basi. Uranzi? Tumenyane. Nitwa umusazi mugenzi wawe. Si ibibazo. Vuga nanjye nitwa undi mugenzi Ntabwo wawe. njye ndi umusazi. Emera ko uri umusazi rero. N'ubundi nta musazi hatajya wemera ko ari umusazi iyo abyemeye ibi bibazo, niyo mpamvu nta n'undi ujya wemera ko ari umusazi. Uremeye? Emerekeza. Ubwo yabyemeye. Kumenda kuba umusazi. Si ibyo ngibyo rero, tuzanye ibibazo n'utubazo, ibibazo byinshi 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 cyane. Ufite chéri? Yego. Impamvu abitekerejeho rata ni uko ababeshya beshya ntawe afite. Habaye hari umuntu ugize iyerekwa yamubwira, ndetse nk'uko mwabibonye twatangije amakorari ewana. Amakorari koko. Ku ruhande ahantu bari kutuvugiramo gusa, mukanya tujya mu mwanya wo kuririmba baza kudufasha, baze kutwakira. Dufite korari nyinshi cyane uyu munsi ziri hariya. Nakoze ibintu biri sérieux. Ngo basiriye baso waze. Ubwo wowe basi. Kamerama uraramuka ukatinze ndakuvuna. Nimba ari icyo kiganiro ntabwo ndi. Ngaho wowe baseriye. Wowe icyo kiganiro sindimo. Ndakuvuna kamerama, kamerama ndetse nigendera. Ngo wowe baseriye basi. Yego mama. Abaye sérieux, atubaye sérieux. Ndasaze. Ugize ute? Ugize ute? Uyu munsi bwo nkuko mbona nuko Ijambo ntabwo narisubiramo, ubushize byangoze. Uyu munsi bwo ikiganiro banza byagoranye. Urasaze, arasaze, abaye arasaze. Ngaho nyine, okay. Bwira umutima wawe arakubeshya. Bwira umutima wawe ngo Uwiteka niwe gakiza kawe tuza mutima wanjye. Biwumbwire. Uwiteka niwe gakiza kawe tuza mutima Uri wanjye. kubwira uwanjye. Uwiteka niwe mutima. Uwo ni uwawe uri kubwira. Bwira uwe. Uwiteka. Kora Bwira kuwe. uwanjye bro. Uwiteka umutima wanjye. Uwiteka niwe gakiza kawe tuza Uwo ni mutima uwawe wanjye. kandi nakubwiye uwanjye. Umutima wawe? Yego. Uri he? Urawushaka. Ibintu bikomeje kurwana rero. Umva, uzi kandi bazi ko ndi sérieux. Ibyo ukatinga. Izo ntoki ubona kamera, kamera mawe n'intoki zawe. Twakoze ibintu biri sérieux tukava muri N'ubundi abakunzi banjye bose. Nakatinga nyine Oya, atangira. katingira iki se? Ntabwo ibi bintu njye N'ubundi nabyemera. abakunzi banjye bazi ko ndi sérieux. Ntabwo nabyemera. Ntabwo nabyemera. Okay, twese okay, basi. Nibakatire. Bazabikata bikweditinga. Wapi, babikakure. Uretse utangire. kudakora. Okay guys, rero nkuko mubibona uyu munsi byari bigoranye, umutumirwa wacu yanze gukora ikiganiro. Mujye muri comment mutubwire ngo koko yasaze.